munsi igikorwa cyari gusinyisha tayizamu wacu mushya uba mu gihugu cya Cameroon, Imana Ika. Kandi turibaza ko uko tugenda twiyubaka, uko twagiye tubibwira abakunzi bacu bose ndetse n'abanyamujyi muri rusange, ni ukugira AS Kigali ekipi idasubira inyuma, ekipi itsinda, kandi tugashaka n'abashobora kubidufashamo. Hari abandi bari mu nzira muzabona mu gihe kiri imbere, ariko ni intangiriro. Dushaka byibuze mu byumweru bitarenze bibiri kuba dufite efekitife yose tuzakinisha muri sezo itaha, ndetse tuzajyana nabo muri confederation. Bitega ibyiza uko nkomeza mbivuga, mu gihe gishize twagiye dutera imbere tukaviramo kuri match nk'iya gatatu, ariko uyu munsi aho byapfiraga twarahamenye. Turimo gushyiramo imbaraga kugira ngo tuzagere mu matsinda, ndetse bino tufashije tunarenzeho. Ikindi nshaka kuvuga ni uko shampiyona y'umwaka utaha tuzayishyiramo imbaraga nyinshi, byibuze bwa mbere tuzatware n'igikombe cya shampiyona. Hari bamwe amasezerano yabo yari yarangiye, barimo no kugenda mu yandi makipe nka Christian na Ndekwe. Hari n'abandi tukiganira nabo kugira ngo twongerane amasezerano, ndetse hari n'abandi bongeye amasezerano. Hari na Lawal wagiye n'amasezerano yari yarangiye, ariko ni umupira w'amaguru. Kontra iba y'igihe mwumvikanye yarangira mugakomezanya, cyangwa se nimukomezanye bitewe n'impamvu zitandukanye. Ariko muri rusange efekitife yacu nini nka 70%, bazasaba bagihari muri sezo itaha. Barahari, ngira ngo ubuyobozi turimo kubitegura byose kugira ngo tuzabererekane n'abakinnyi bari lokali, cyangwa se twafashe mu makipe yandi muri divisiyo ya mbere. Tuzababagezaho mu mashusho, ndetse nabo tuzabaha umwihariko wabo wo kubakira umwe ku wundi.